ndakwifuriza gutungira ijambo ry'Imana mu mutima wawe ndakwifuriza gutunga Yesu Kristo mu mutima wawe kuko iyo amaze kumutunga akakwinjira neza inzu yawe iba yubatse ku rutare haleluya bwana Yesu ashishyo sana reka nkubwire ushobora kwiringira umugabo akagukoza isoni ushobora kwiringira abana babyawe bakagukoza isoni ushobora kwiringira abakomeye bakagukoza isoni ndetse ushobora kwiringira aba anko na aba anti bakagukoza isoni ariko reka nkubwire umugabo wiringira nta gukoza isoni uwo ngo ni Yesu Kristo uwo wageze kwa Lazaro umuntu akazara kazuka uwo ngo haleluya wageze ku mpumyi zigahumuka uwo ngo uje ugera ahantu abanari bimugaba gahaguruka bakagenda Yesu we Ya nchuti bakunzi ba Player and Face TV turabasuje cyane amahoro Imana itanga nabane namwe rero turabasuje abari muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hirya rwo je ubasuza ni jamari nkuko mubibona imbere ya kamera tufite umukozi w'Imana muramuzi uretse ko nabantu batamuzi agiye kubibwira ariko reka tubanze tumusuze muraho umukozi w'Imana muraho neza amakuru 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 ni meza murashimira Imana turashima gitare rwose mwambaye neza Imana ba umugisha namwe dushimira ko twambaye neza. Yego. Rero ndikumva mwakwibwira abantu batubonye bwa mbere noneho ubundi mugahita musenga Imana mukatugezaho ijambo ry'Imana. Ndabashuje abankurikira munsi kuwundi n'abankunda amazina yange banyitagiye Murenzi nkaba ndo muvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yego. Imana iko umugisha. Reka yenda dusenga Imana tujye mu ijambo ryayo. Yego. Yenda mbere yuko nsenga reka ubanze dusomere muri Matayo 7 umurongo wa 24 Matayo 7 umurongo wa 24 wasoma ugere kuri 29 haravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo inzu yo kurutare niyo kumusenyi nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye kurutare imvura iragwa imivira temba umuyagura huha byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare reka turekeraho ngaho yego data mu izina rya Yesu ndagushimye ndaguhimbaje ku uyu munsi twese bwakiye turi bazima abadukurikira ni bazima natwe tugiye kugeza ijambo rya ku bwoko bwawe turi bazima iryo nishimwe rikomeye mukunzi mwiza data wera ngiye kugeza ijambo ryawe ku bwoko bwawe ndakwinyize mu kubane nanjye ijambo ryawe rigwire muri gihe kandi ubusobanuro bwaryo barusobanuro guturutseho mwami wanye sengiye umuntu wese unkurikira muri aka kanya kugira ngo mvugire ijambo manuka umusobanurire kugira ngo ashobore kuryumva bishijeho shimwe cyirwa hejuru utege kuganze ni mu izina ry'umwami wa senze nize Yesu Kristo amen iri jambo rero ni ryo mbyutse rindi ku mutima Ariko ndagira ngo udusomere umutwe w'ijambo gusa. Niho nshaka kubanza gusobanura. Uravuga ngo inzu yo kurutare. Inzu yo kurutare niyo kumusenyi. N'inzu yo kumusenyi. Yego. Wakwibaza ngo si inzu yo kurutare n'inzu ki? Ese inzu yo kumusenyi n'inzu ki? Ese ubundi mu busanzwe urutare ni iki? Yego. Urutare ni Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Ese ubundi urutare mu buzima busanzwe ruvuga iki? Urutare na muntu ushobora kurumena niyo bagiye kurumena bazana ibintu byita urutambi yego bivuze ngo ni ikintu gikomeye ku buryo kugira ngo uzagisenya nago byakoro yego haleluya umusenyi ni iki mbese utuntu tworoshye umusenyi ni ibintu byorohereye ku buryo icyo nzi nuko tuba uyora bakawubakisha bakawuvanga n'isima bakubaka cyane nduvuga ngo ntabwo kugira ngo ujye gukomera ugomba kugira ngo uvange misima Yesu nashimwe cyane. Naba nyumvira kugira ngo ubake inzu yawe kuri icyo kintu. Kuri uwo musenyi. Ntabwo iyo nzu yakomera. Rero kubaka ku musenyi ni ukubaka ahantu hadafatitse. Ni ukubaka ku bigirwamana. Ni ukubaka ku bintu bidafite umumaro. Ni ukubaka ku bintu bidatanga amahoro. Ni ukubaka ku bintu bidatanga ubuzima. Ariko uru rutare, haleluya. Iyo wubatse ku rutare, ntabwo inzu ipfa kunyeganyega. Ntabwo inzu ipfa kugwa. Yesu nashimwe cyane ndashaka kubasobanura urutare urutare ni rwo Yesu Kristo urutare reka mbabwire ninjye kurangiza ukabunkurikira utubatse kuri urutare ndibaza yuko Imana ndajya kurangiza Imana yakugendere kuko kubaka ku rutare iyo wubatse ku rutare ntabwo inzu yawe ipfa kugukibonye haleluya iyo wubatse kuri urutare
ufite urugo rubi imana ikuzuzamo kwihangana iyo wubatse kuri rutare waburi ibisubize ibintu imana igushyiramo ibisubizo by'ibibazo wayobewe ibisubizo byanyu nukuvuga ngo uru rutare rufite ibisubizo rufite ibisobanuro rutare rufite inkomezi uru rutare ndakwifuriza kugira kubaka ku rutare jamari reka tukomeze tumanuke hepfo umurongo w'umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare yego wumva amagambo yanjye akayakomeza aya magambo tubigisha buri munsi iri jambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni ubuzima ijambo ry'Imana ritanga amahoro ijambo ry'Imana ritanga ibyiringiro ijambo ry'Imana rirakugaburira ijambo ry'Imana iyo rifite haleluya ufite ubuzima iri jambo rero iyo ryuzuye irifite muri wowe ni ryo riguhesha kubaka kuri uru rutare Haleluya. Muyandi magambo iri jambo iyo rifite iri jambo ry'Imana rimaze kukuzura wuzura gukiranuka wuzura gukora ibyiza wuzura kuba mwiza ubu inkora mutima y'Imana iyo bari inkora mutima y'Imana nibwo ufite wemereye kuba uri kuri rubuta Haleluya. Mana shimwe Yesu nashimwe cyane Haleluya. Reka dukomeze hepfo imvura iragwa nuvuga ngo ibigeragezo biraza amakuba araza ibintu byose byakunyeganyeza ariko bigasanga wubakanye n'Uwiteka Imana imivira temba umuyagurahu ngo byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa bivuze iki imiyaga ni iki imiraba ni iki haleluya Yesu Kristo nukuri naduha umugisha imivu iratemba iyo umuvu utembye ugasanga wubatse kuri rwa rutare ntabwo inzi iva hahandi haleluya bivuze iki wewe wubatse ku mucanga hazaza akagerezo gato ku rugo rwawe ruzahita ruhirimo uzahura n'ikigerezo cy'umwana wanyoye urumogi urugo rwawe ruzahita ruhirimo ariko wubatse kuri uru rutare agira kwihangana n'inkomezi uzamara imyaka itanu utarabona urubyaro nubatse ku mucanga inzu yawe izahirima ariko umuntu uhubatse kuwiteka agira inkomezi agira ibyiringiro agira reka nkubwire areba abandi batabona haleluya Yesu ashimwe cyane reka dutange urugero rw'abantu bari bubatse inzu yabo ku rutare reka turebe Sara ubushize narabigishije yamaze imyaka 90 nini nta rubyaro haleluya ntabwo yari afite ibyiringiro byo kumva ko yagira umwana ariko kuko yari umugabo we yari afite isezerano rikomeye ko azabyara abana bangana n'umusenyi wo mu nyanja azabyara abana bangana n'inyenyeri zo mu kirere yari afite ibyo byiringiro kuko yari afite ahantu yubatse rero yarategereje haleluya reka nkubwire we mwene data nkurikira ese wowe umaze imyaka itanu umaze imyaka itandatu umaze imyaka icumi warihebye nawe nyumvira umuntu umaze imyaka 90 nini haleluya yaratakijya mu mugongo yaratagifite ibyiringiro by'ubuzima yaratagifite ibyiringiro byo kubyara ariko wowe uramara iminsi itanu ugavuza induru wamara imyaka itanu ukarira Yesu nashimwe cyane mureke twubake kuri uru rutare kuko iyo wubatse ahangaha ureba aho abandi batabona wumva iby'abandi batumva wizera uko abandi batizera haleluya Yesu nashimwe cyane ndakwifuriza gutunga iri jambo ry'Imana mu mutima wawe ndakwifuriza gutunga Yesu Kristo umutima koko iyo amaze kumutunga akakwinjira neza inzu yawe iba yubatse ku rutare haleluya bwana Yesu ashishyo sana reka dukomeze hepfo haleluya hasomeje amari twari tugeze ahantu ngo kuko yari ishinzwe ku rutare ngo kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi umuntu uzumva amagambo yanjye kuko isomye iri jambo ritanga abana iri jambo ritanga akazi iri jambo ritanga amahoro iri jambo ryubaka urugo rwananiranye kubaka iri jambo haleluya iri jambo niryo dushingeraho tukaba twubatse inzu yacu ku rutare ndakwifuriza kubaka ku rutare haleluya Yesu nashimwe cyane ariko wumvise ko umuntu uzaba wubatse ku musenyi ari umupfapfa Yesu nashimwe cyane kandi umupfapfa ajyana n'umunyabwenge abo bantu bombi baraturana Yesu nashimwe cyane ndakwifuriza ko umunyabwenge ndakwifuriza kubaka inzu yawe ku rutare kuko aho ngaho nibwo utazanyeganyizwa rwose haleluya reka mbabwire
uru rutare nanone katwongero ni nanone ni iri jambo ni warutunga udafite kwizera ngo Yesu Kristo ari kumwe nabigishwe we bari mu bwato umuyaguraza umurabo Yesu Kristo asinziri abigishwe be bagira ubwo ntago babona ko ari kumwe na jambo yego ntago babonaga ko ari kumwe na nyiri jambo ntago wabonaga ko kumwe n'umugabo ufite ubutware n'ubushobozi ntago mu yandi magambo bari bafite umutima umwe w'upfapfa n'umutima umwe w'unyabwenge ntago bari bazi icyo bize Yesu nashimwe cyane nawe ushobora kuba unkurikira uri muri ibi bintu uvuga ngo ndakijijwe ndajya mu cacu ariko ntago ufite kwizera muri wowe ngo barabanje baranirwanira abo bantu bari bari kumwe na Yesu ngo badahamazi ngo bakuramo ariko sicyo cyari ngombwa ntabwo ari cyo cyari ngombwa cyari ngombwa kwari gutabaza Yesu kumwizera kwizera gusa akaza agategeka reka mbabwire ikintu kimwe haleluya jamari niyo bizera gusa ko bakavuga ati turi kumwe nawe muri iyi nkuge ntacyo turi bubi nibishaka byikubite hasi bikikubita uko byikubise bakicekera haleluya haleluya ariko ntago bari bafite kwizera muri bo ntago bari bafite kwizera mu mitima yabo n'ubwo bari bazi uyu mugabo imbaraga afite reka tuhave tubwiye abantu ko n'ubwo baba bari mu bibazo bikomeye yes bye kubanyeganyeza cyangwa se ngo bumve upfa kuba uri kumwe na Yesu ibyo unyuramo byose uri kumwe na Yesu humura umuntu dukurikira twamushishikariza kubaka kurutare kurutare twamushishikariza kugitunga ijambo rimuhumuriza mu mutima we haleluya twamwingiye kugira ngo agerageze kutaba umupfapfa yego kandi ndababwiye umukoresha igihe cyanyu neza mukoresha igihe cyanyu neza bababwiye kenshi mwumvise kenshi suko ibyo mwumva byose ari ukuri haleluya suko ibyo mwumva byose ari iki ari ukuri ariko imana yabahaye ubwenge bwo kumenya ikibi n'ikiza byo gutandukanya ukuri n'ibinyoma byo kumenya inzira ibaganisha ku mana n'inzira ibaganisha kurimbuka aho hantu muzajye muhamenya haleluya mureke tuve mu bapfapfa twinjire mu banyabwenge twubaka inzu yacu kurutare Yesu nashimwe cyane reka tuhakomeze komeza hepfo cyane kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi imvura iragwa imivira temba umuyagura huha byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini Yesu ashimwe cyane mu yandi magambo ahangaha biri ikishaka tubwira yenda mu busesenguzi mfite iyo utubatse ku rutare iyo udafite imana muri wowe ibintu byose biraguhungabanya haleluya iyo udafite imana mu mutima wawe ikintu cyose kiraguhungabanya umuntu wese akunyuza mu nzira ashaka umuntu wese agufataho ijambo kuko ntabwo uba wisobanukiwe ariko iyo ufite imana mu mutima wawe uba ufite kwisobanukirwa guhagije urushaho gusobanukirwa inzira ariko umuntu udafite imana umara imyaka 5 jamari utaratwita warubatse ukavuga ngo noneho umugabo aranyirukana noneho urugo sindi buruje noneho umugabo yakubwira ati binibuti abaramukaza bati kutarabyara abaturanye bati kutaratwita kikaba ikibazo ariko umuntu ufite imana imana ijye mubera ibyiringiro haleluya umuntu ufite imana areba kuri Sara umuntu ufite imana asoma ibyanditswe akamenya ko hari cyari byiringiro ko ni igiti gitemwe cyongera kigashibuka kandi kikamera ibishami by'ibitono haleluya Yesu nashimwe cyane umuntu ufite imana aravuga ati nubwo bitinze ariko na Sara yarashobijwe nubwo bitinze haleluya Yesu nashimwe cyane mwifurije gutunga Yesu Kristo mu mutima wawe niba utamufite ubatse inzu yawe hehe ku mucanga kandi twamaze kubona inzu ubatse ku musenyi kwidakomera haleluya inzu zacu zikomezwa no kubaka kuwiteka inzu zacu zikomezwa no kuba dufite Yesu mitima yacu inzu zacu zikomezwa nuko dutumbira Yesu wenyine reka nkubwire ushobora kwiringira abakomeye bakaguhemukira ibyo nabyo ni inzu yo kumucanga kubera ko wiringiye abakomeye haleluya ntago wiringiye Imana Yesu nashimwe cyane wakaririmbye Jamari karirimbe nokuri abiringiye abantu barabahemukira ndetse babahanga maso bakabakoza isoni wowe nujye uhemuka
kandi nuko zisoni habwe kuzo mana yacu kukura bikwiriye haleluya reka nkubwire ushobora kwiringira umugabo akagukoza isoni ushobora kwiringira abana wabyaye bakagukoza isoni ushobora kwiringira abakomeye bakagukoza isoni ndetse ushobora kwiringira aba anko na ba anti bakagukoza isoni ariko reka nkubwire umugabo wiringira ntagukoza isoni uwo ngo ni Yesu Kristo uwo wageze kwa Lazaro umuntu akazara kazuka uwo ngo haleluya wageze ku mpumyi zigahumuka uwo ngo uje ugera ahantu abanari ibimugabo agahaguruka bakagenda Yesu we ndakwinginze kugira ngo uwo mugabo umushake uwo nawe Yesu nashimwe cyane reka tugere hepfo gato ngo Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose ba abantu batangazwa no kwigisha kwe kuko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi babo haleluya ahangaha Yesu Kristo ntabwo bumvaga ibyo ababwira bumvaga sa nk'umuntu utegeka ntago bari bamusobanukiye mu yandi magambo iyo wubatse kuri Yesu Kristo urisobanukirwa ukamenya ko afite ubutware ukamenya ko ari we mana ukamenya ko ari utanga ubuzima ari utanga amahoro ari uhindura ibyananiranye ari we wenyine haleluya naweze mbabwira ngo twumvise byinshi twabwiwe byinshi twigishijwe byinshi ariko ibyo byose wigishwa nukabitware twahawe ubwenge bwo gusobanura ikibi n'ikiza bwo kumenya ngo inzira nayicamo iyi si nayicamo bwo kumenya ngo iri jambo naryumva rikanyubakira iri ngiri naryumva rikansengera haleluya ko kwibibiliya yigishwa n'abantu batandukanye ariko reka ngusomera ahantu hamwe ariho nsoreza Matayo 7:21 Umuntu wese umbwira ati umuntu wese ubwira Yesu ati mwami siwe uzinjira mu bwami bwo mwijuru ntabwo uko twigisha hano ibyo tubabwira ntabwo abenshi nubwo bwami twabona uwiteka Imana tubabarire hari abantu bigishije ijambo Jean Marie bashaka ubu ngubu ibintu byahinduye isura Jean Marie n'abapfumu binjiye mu ijambo ry'Imana yes akakubwiriza akahanura hanyuma yabona umutima woroshye akagutwara aho aragurira mu bimenye bene data abantu bose bavuga ngo mwami mujye mushishoza mwahawe ubwenge kugira ngo ejo mutazayo ngo si uzinjira mu bwami bwo mwijuru ngo keretse ukora ibyo data wo mwijuru ashaka ibyo data wo mwijuru ashaka nibihe data umwijuru ashaka kukiranuka ashaka kuva mu bibi ashaka kubabarira ashaka kuva mu bintu byose kuko iyo twahawe agakiza tuba twahindutse rwose kandi iyo wahindutse ubabaye icyaremwe gishya ntabwo iyo wabaye icyaremwe gishya rero ugendera mu mirimo ya kamere haleluya imirimo y'ubushizi bw'isoni imirimo y'agasuzuguro imirimo iyo mirimo yose irapfa muri wowe ugahinduka icyaremwe gishya haleluya icyo giye wigishije ntabwo iyo by'intama icyo giye wigishije ntabwo iyo byabagukurikiye oya Yesu nashimwe cyane iyo ukora ibyo data ashaka ntabwo iyo by'abantu benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe hano birashaka kuvuga iki ntabwo abahanuzi bose ari abahanuzi baturutse ku Uwiteka hari n'ababivukanye hari n'ababihawe na ryangombe n'abari ryabaringa hari n'ababihawe n'ibiki hari n'ababicishije ndetse twumvise ko hari n'abakozi b'Imana basigaye bagenda bakabashandaga ku rurimi ngo kugira ngo ibyo bavuze bumvirwe haleluya ariko ibyo ngo tuzabamenyera ku mbuto zawe rero wowe twigisha reba imbuto zacu nizihe haleluya ejo tutakuyobye ukazabura ijuru agakiza ni person agakiza n'akawe ku giti cyawe ubu ngubu Yesu Kristo aze gutwara itorero njya nkunda kubwira abantu ngo n'umugabo n'umugore ntabwo bajyana n'umwana w'ibyare n'umutwara ni wowe ku giti cyawe kiranduka ku giti cyawe ngo nitwahanuraga mu izina ryawe nitwa haleluya nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe nitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe ibitangaza byinshi mu izina ryawe
nibwo nzaberurira nisi nigeze kubamenya nimwumve imbere mwankozi z'ibibi imana yacu nitubabarire abakozi b'imana mu kiyo by'intama imana yacu nitubabarire kandi tugire neza ijambo ry'imana rishoreje aha wowe unkurikira ujye wumva ibyo tuvuga ariko ukuremo ibyakubakira ukuremo ibyakuyobora inzira gukiranuka ariko ikiruta byose wabunkurikiye utubatse inzu yawe ku rutare ukaba wumvise ijambo kavuga utari kubanza narubatse ku musenyi reka ngusengere imana fukama muri saro yawe wakirese umwami n'ukiza w'ubugingo bwawe uyu munsi urugo rwa rubaka ku rutare kandi ibyo warimo byose birahinduka bishya ibibazo byawe urabibonera ibisubizo umucyo uratahi wawe vuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwa unyandikure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu cy'ubugingo none niteka ryose kuva uyu munsi urakijijwe kandi uwiteka imana ari kumwe nawe umucyo w'uwiteka ugiye kurasira reka ngusengere imana data mu izina rya Yesu ngejeje ijambo ryawe uko warinshyize mu mutima niyeje ku bwoko bwawe manuka ubasobanurire manuka mwami mwiza umucyo utaye mu buzima bwabo Uwiteka nyiringabo bigisha uko wakubaka inzu yabo ku rutare bamenye yuko ugufite abafite byose ugufite abafite amahoro abafite ibyiringiro abafite ubuzima bamenye ko ari wowe uhindura amateka y'umuntu bamenye ko ari wowe wicaranya n'ibikomangoma bamenye ko ari wowe wenyine uzamura kandi ukimura haleluya ni wowe wenyine wazamura kandi ukamanura ni wowe wenyine wenyine Uwiteka nyiringabo reka mana umuntu twumva muri aka kanya yimuke mu bigirwamana by'iwabo aza yubaka inzu ye ku rutare ari wowe Yesu Kristo shimwe kirwa hejuru utege kuganze habwe ikuzo n'icyubahiro ni mu izina rya Yesu Kristo nseze nize amen